Wareka tukaganira. Uranyumva wowe? Byari kukuba ntabwo ubyumva. Umva rero wa mugabo, niba ushaka amahoro, niba ushaka gusohoka hano uri muzima, out. Oh, ni umusaza wa Keti. Numva papa ari gutaka. Mushiki wanjye arasohoka. Indege washyano. Umukobwa w'inzobe wari ufite umusatsi cyo kuba nk'amarende. Ndagukunda kandi ntabwo nshaka kukubura. Keti, nanjye ndagukunda, ariko urukundo rwanjye nawe ntabwo rushoboka. Famiye yawe ntabwo inshaka. Rurashoboka. Si mama, amahoro, mama, amahoro. Umukobwa iwabo ni hehe? Wa mukire w'i Remera ufite amataje menshi hariya. Kugira ngo urubanza urumva ibintu byadukereze. Yarangiye kandi yarwinjiyemo, si wambwiye ngo wamubwiye byose? Tuza rero, tuza. Ushobora gusanga kubera impungenge ibibazo duhura nabyo hano muri ubu buzima no mu rugo rwacu aribyo bishobora gutuma utangira gukeka ko abantu bose bashobora kuba ari amahaduyi yacu, ariko humura, sibyo? Reka tumugirire icyizere. Aramutse arimo kunshinga nabyo nabimenya. Urumva ngewe buranzi gushishoza, ntazamubona gutya ngenda ukajya Uzajya bimwe uziga, nuvuga byose ni akazi kawe. Ntabwo nakimenera, ariko ushize ku kiganiro twagiranye n'ibyo nkeneye impungenge. Ni ibiki wamubwiye ngewe ntazi? Wamubwiye ibintu byose? Oya, tubyihorere ibyo ngibyo kubera Ni yuko akazi kawe. hari ubwo namuganirijemo. Reka, buriya umuntu w'umunyamategeko yaje kuba ku ruhande rwawe, hari igihe wimenera ukamubwira n'ibintu, ariko ntabwo njye ntabwo narengereye ngo umubwire ibintu wenda bishobora kudushyira mu kaga hamwe n'umuryango. Wanamubwiye ko ari we wishe se, ari we wishe? Oya, ibyo ntabwo ari ngombwa, ariko jya utuza. Okay, sawa. Jya utuza. Sawa, n'ubundi ngewe ntacyo umbwira, ariko wowe wanduramo uramwicaza, kandi n'ibiza byose bizaza iwanjye. Ako chérie, tuza, wemba hafi, nzi neza yuko Karibu, karibu. Karibu. Ya maître, karibu. Turashima Imana. Mukomere, mukomere. Mwicare. Murakoze cyane. Amameze se, mumeze neza? Tumeze neza, mwebwe muzima? Twari turi aho. Mwari mufitanye gahunda? Twari dufite gahunda, ahubwo arayoboka cyane, ntigeze ahamagara. Navuye ku muhanda wa mirongo kariya kapa ka 62 hano, abantu bahita bamenya, sinzi impamvu. Niba ari ikibazo cya rino shuri duturanye, abantu bahita Se bahayoboka. Akabazo k'amatsiko, wowe utura hehe? Ngewe ntuye muri Kigali. Ahagana heza? Nko muri za Kicukiro gusa. Heza Kicukiro. Ufite abana n'umugabo? Yego, yego. Ahubwo ukuntu yambwiye ukuntu uzamufasha, numvaga ahubwo twazaza kubasura. Ba filime Samusara se, ibintu biraza kuba byagenda gute ko tumaze kuba twabona ko uyu mugore wa Kamarade asabwa ibintu bikomeye cyane na Nyiranambara, abashe kuba yamubwira se ufite umugabo ndetse n'abana tuzagusure? Se uyu mugore araza gusubiza iki? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe. Rero nimba tubashije kuba twagirana kuri uno munota tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime Samusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twe turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandi kugira ngo ibintu bikomeze kumera neza 5 kuri 5, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe, kubera ko uyu mugore Nyiranambara abashije kuba yareba uyu mugore wa Kamarade, nubwo bataramuvumbura ko ari umugore wa Kamarade, yuko Rugema aramutse avumbuye uno mugore wa Kamarade ko ari uwe, Rugema yahita amwica, nta kindi kintu baba bakivugana. Kandi twamaze kubona ko uyu mugore. yamaze kuba yavugana na Kamarade na Emile ko bagiye kuba bafatanya bakaba baneka Rugema buri kimwe cyose, kubera ko Rugema arimo abwira uno mugore buri kimwe cyose y'uburyo bagiye bakoreshamo kugira ngo babashe kuba basenya uriya muryango wo kwa Iribagiza, yuko twamaze kubona ko Rugema ariwe wishe papa Iribagiza, niwe wakuriye imbarutse kugira ngo papa Iribagiza apfe. Ariko mumaze kubona ko uyu mugore arimo ashaka buri kimenyetso cyose cyo kugira ngo azashyire Rugema hasi, ashaka kugishyira umugabo w'ibimenyetso byose ari gushaka. Rero amaze kuba yasaba Rugema ikintu gikomeye cyane cyo kuba yajya kumwereka ahantu impanuka y'imodoka y'ababyeyi ba Iribagiza igihe iba ari Rugema yigizemo uruhare, ahantu baguye kugira ngo barebe ko hari ibindi bimenyetso bihari. Rero uyu mugore nta kindi ari kuhashakira ni ukugira ngo azagende ahereke Kamarade ndetse na Emile na Iribagiza. Urumva ko filimi yacu igiye kuba yaryoha. Nimba nawe uri kubona ko filimi yacu igiye kuba yaryoha, jya hasi muri comment uvuga ati ibintu byaryoshye, ukurikije ibintu wagiye ubona muri filimi y'umusaraba, yuko ni byinshi cyane byakomeje kugenda bishimisha abantu benshi kuri ino nshuro, byakomeje kugenda noneho binezeza abantu benshi bakomeza kuba badukurikira umunsi ku munsi. Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza. Tugiye kuba twarebera hamwe byinshi cyane bikomeje kugenda biranga ino filimi, biraza no kuba byayiranga episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi. Rero nimba ufite ibitekerezo wifuza ko byazajya biza hano muri filimi y'umusaraba, jya hasi muri comment ubashe kuba wakitonda ubyandike neza kugira ngo tuze kubasha kuba twabisoma, kubera ko ari ibintu byiza cyane ku bakunzi bagenda badukurikira umunsi ku munsi n'abantu baba bashaka ko ibitekerezo byabo byagira aho bigera. Urumva ko rero filimi y'umusaraba igiye gukomeza kuba yaryoha, kuba uyu mugore wa Kamarade we agiye kuba yajya mu ihurizo rikomeye cyane, kubera ko murabizi neza ko Kamarade ahantu ari mu cyaro ntaho kuba bagira, kandi twebwe twamaze kubona ko uyu mugore asigaye abana na Kamarade na Emile hariya mw'iriya nzu kwa Emile. Urumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana hambere, igiye kuba yazamo ibindi bintu bikomeye cyane. Ese uyu mugore wa Kamarade koko yaba agiye kuba yavumburwa, cyangwa araza kuba yakoresha andi mabanga nk'umuntu wize kugira ngo abashe kujya kwerekana umuryango we? Ese baramutse bagiye kuba bareba umuryango we, kubera ko tubizi neza ko umuryango we ari Kamarade kandi azirana na Rugema ndetse na Nyiranambara, uri kumva filimi yacu itabijemo ibindi bintu bikomeye cyane, kuba Rugema ndetse n'uriya mugabo Kamarade na Emile bari bahanganye, bagasanga noneho uyu mugore we babwiye amabanga niwe mugore wa Kamarade. Uri kumva ko filimi yacu yabigiye kuba yaryoha cyane. Rugema ibyo byaba birangiye ndetse n'uyu mugore we Nyiranambara, ariko Imana ize kuba yadufasha kugira ngo uyu mugore bataza kuba bajya kuba bamusura, kubera ko bagiye kumusura byaba ari ibintu bibi cyane, imipango yabo yabirangiye. Urumva ko rero filimi yacu Inzira y'umusaraba episode iraza kuba yakurikira, uri kumva ko biraba ari ibintu byiza cyane, birakomeza kugenda bishimisha abakunzi ba filimi y'umusaraba. Turagenda turebera hamwe ikintu kimwe ku kindi byagiye bikomeza kugenda biranga iyi filimi yacu, bikomeje kugenda binanezeza abakunzi ba filimi y'umusaraba, kubera ko ntabwo ari ibi ngibi gusa birabasha kuba byaza muri episode iraza kuba yakurikira. Murumva ko rero iyi filimi igiye gutangira kuba yaryoha ku bakunzi bayo bagenda bayikurikira umunsi ku munsi. Murabona ibintu bitangiye kuba byazamo none uko ari ibintu byiza cyane, ni ibintu biraza kuba byanezeza abantu kuba Nyiranambara yarazanye kino gitekerezo, nubwo atari igitekerezo cyabashije kuba cyashimisha uyu mugore, kubera ko cyabashije kuba cyamutungura. Ntabwo bari bazi ko ntabwo uno mugore yarazi ko Nyiranambara yamubaza kino kibazo uti nimba hari umuryango ufite, kubera ibintu byiza cyane ugiye kuba wadukorera, reka tuzaze kugusura tugere n'iwawe. Uri kumva ko ari ihurizo rikomeye cyane uyu mugore agiye kuba yatambukamo, ariko kubera Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, ntabwo ibi bintu birabasha kuba byakunda. Ntabwo Rugema ndetse n'uriya mugore we Nyiranambara barabasha kuba bajya kureba uriya muryango wo kwa Kamarade, kubera ko uyu mugore byaba bimurangiriyeho, kandi muribuka neza ko nta ntera aratera, kandi bashaka kuba baneka kugira ngo bazabashe kubona uko bashyira Rugema mu rukiko. Urumva ko filimi yacu Inzira y'umusaraba igiye gukomeza kuba yaryoha cyane. Rero niba tubashije kuba twajyana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, kandi ni byinshi cyane dukomeje kugenda tureba. turebera hamwe bikomeje kugenda bigaragara muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, episode igiye kuba yakurikira, aho mwamaze kuba mwabona ko Kamarade ndetse na Emile batangiye kuba bapanga indi mipango myiza cyane, yuko batangiye kuba bakeka ko uriya mubyeyi mama Iribagiza nubwo yanze umwana we atabitewe n'ikindi kintu, nuko bamaze kuba batangiye kuba bavumbura ko uriya mubyeyi nta kintu na kimwe ari kwibuka, nawe yari ameze nka Iribagiza. Urumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kubera ko uriya musaza dogiteri nawe agiye kuba yagaruka hano muri ino filimi. Rero abantu bishimiye ko dogiteri yagaruka hano muri ino filimi akavura uriya mubyeyi mama Iribagiza, kugira ngo nawe azabashe kuba yakibuka buri kimwe cyose Rugema yamukoreye. Nuko Rugema, uri kumva ko mama Iribagiza namara kuba yakira, ibyo bizaba birangiye. Ariko dogiteri hari ahantu yagiye, hari uturimo tw'amaboko yagiye kuba ari gukora, ariko ntabwo arabasha kuba yagaruka hano muri ino filimi. Murabizi ko tugenda tubazanira ibintu bishyashya hano muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, gusa tugenda tubazanira buri update yose igenda isohoka muri filimi Inzira y'Umusaraba, tubasha kuba twayibagezaho. Ariko dogiteri kugeza kuri ubu ntabwo arabasha kuba yagaruka hano muri ino filimi, ntabwo arabasha kuba yategura umuti azaha uriya mubyeyi mama Iribagiza. Rero uri kumva ko filimi yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yagana ahantu haryoshye cyane, kuba Kamarade na Emile batangiye kuba babona ibindi bintu tutari twiteze ko turaza kuba twabonamo, kubera ko bashaka kuba basuzuma uriya mubyeyi, ariko bafite ikibazo kimwe cyo kuba bamuha umuti. Ese bazawumuha gute kandi tubizi neza ko hari mu cyaro hari ibisambo Rugema yasize, hari babicanyi Rugema yasizeho kugira ngo babashe kuba barinda uriya mugore? Nubwo Kamarade na Emile ndetse na Iribagiza bagiyeyo bagasanga bari abicanyi ntabahari, ariko muribuka neza ko iyindi minsi baba bahari nta mahirwe bari bagiriwe. Uri kumva ko rero uriya mubyeyi mama Iribagiza ataraza kuba yabasha kuba yabona umuti byoroshye. Noneho ku muntu utari kwibuka, ku muntu utabasha kuba azi ngo nabagira neza cyangwa ni abantu Rugema yamuterereje, kubera ko Rugema yamaze kuba yamubwira ati Iribagiza ndetse na Kamarade na Emile nibaramuka bageze hano bizaba ari ibintu bibi cyane. Niyo mpamvu yasizeho abarinzi kugira ngo batazabasha kuba bamushimuta. Uri kumva ko uriya mubyeyi mama Iribagiza kugira ngo anywe umuti ni ibintu bizagorana cyane, ni ibintu bizabasha kuba byatungurana, kubera ko hari Rugema yasizeho abazamu kandi baba bamurinze igihe cyose. Nicyo kintu bagiye kuba bakora, ku buryo hagize umuntu ubasha kuba yagera hariya mwa kiriya cyaro ari kubaza umuntu bita mama Iribagiza, yaba Iribagiza cyangwa Kamarade na Emile, ari uguhita bishwa. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane. Uri kumva ko hagiye kuba hazamo ibindi bintu byinshi cyane kandi biba bikomeje kugenda binezeza abantu bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Rero kora subscribe nimba ugeze hano kuri ino channel bwa mbere, kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko biba ari byinshi tuba turi kugenda turebera hamwe, biba bikomeje kugenda binezeza abantu bagenda badukurikira umunota ku wundi. Ni byinshi cyane rero tuba turi kugenda turebera hamwe. Jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Niba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza cyane. Kandi ni byinshi cyane dukomeje kugenda tunarebera hamwe, biba bikomeje kugenda bibashimisha, kubera ko kuri ino nshuro twamaze kubona ko uriya mwana w'umukobwa Iribagiza yamaze kuba yajijuka, nawe atangiye kuba yamenya ibintu Rugema yamukoreye byose, nawe atangiye kuba yamwereka uburakari bwe, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza yamaze kuba yabwira Rugema amagambo akomeye cyane, ati ibyo wadukoreye byose birahagije, ubu ngubu niyo ntabwo wakongera kuba wankanga, kubera ko Rugema ibyo namaze kuba nabivumbura. Uri kumva ko Rugema ake kagiye kuba kashoboka, kuba Iribagiza nawe yatangiye kuba yamubwira amagambo akomeye cyane, kubera ko Rugema yari amaze kuba yaza hano mwa runo rugo, yari agarutse kuba yatera ubwoba uyu mugore mama Cyusa, yuko twamaze kubona ko agira ubwoba bwinshi cyane bukabije. Rero Rugema yari amaze kuba yagaruka hano mwa runo rugo avuga ati Rugema, wowe mama Cyusa, ugomba kuba wakitegura kuba wansohokera mu nzu. Ariko mwahise mubona ko bitigeze bimugendekera neza Rugema, kubera ko yari agarutse aje gutera ubwoba cyane. Yari amaze kubona ko mama Cyusa ari umuntu usenga kandi ubasha kuba yagira ubwoba vuba cyane. Rero niyo mpamvu Rugema yari agarutse kongera kuba yamuha amategeko, mugomba kuba mwadusohokera mu nzu vuba kandi byihuse. Ariko mwahise mubona ko Iribagiza yaturutse mu nzu n'umutima ukomeye cyane, Rugema agashaka kuba yamukanga, Iribagiza akavuga ati ngiye ntabwo nyikangika, ahubwo waje kuba wakora iki hano? Cyangwa ugarutse kuba wateza ibibazo? Uri kumva rero ko Iribagiza noneho yamaze kuba yajijuka, yamaze kuba yaba undi muntu, kubera ko kuva yanywa umuti yari atangiye kuba yakitondamo. Ariko mwahise mubona ibintu bamukoreye ko atari ibintu byiza cyane, kubera ko Iribagiza ndetse na musaza we Rurangirwa bari bashaka kuba babakura ku isi kugira ngo Rugema azabashe kuba yakegukana iriya mitungo yose, ntihagire umuntu uzamukurikirana. Ariko mwamaze kuba mwabibona neza ko noneho kuva Iribagiza yabimenya ibyo ngibyo, yahise ajijuka mu mutwe. Rugema ntabwo akimukanga, kubera ko mumaze kuba mwabona ko Iribagiza amaze kuba yakanga Rugema, Rugema akagenda ababaye cyane, yishima mu mutwe. Ariko mwamaze kuba mwabibona ko uyu mubyeyi mama Cyusa we yari atangiye kuba yagira ubwoba bwinshi cyane, kubera ko mumaze kubona ko yari atangiye kuba yakisha inyuma ya Iribagiza mu gihe yari arimo ashwana na Rugema, kubera ko Rugema yari agarutse hano mwa runo rugo ntabwo ari amahoro yari amuzanye, icyari kimuzanye ni ukwiyenza gusa. Urumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kubera ibintu turi kugenda tubonamo. Kuba Rugema yari agarutse hano mwa runo rugo ntabwo byari ibintu byiza cyane. Rugema nta nubwo yari akwiye kuba yagera hano mwa runo rugo, kubera ko Rugema yahageze abaje kuba yakiyenza, nta kindi kintu kiba kimuzanye, yuko mwamaze kuba mwabibona neza ko tera ubwoba uno mugore mama Cyusa. Niyo mpamvu mwabonaga mama Cyusa afite ubwoba bwinshi cyane, adashaka kuba yahuza na Rugema, kubera ko Rugema yari azanywe n'ikintu kitari cyiza cyane, kubera ko yari aje kuba yasohora mama Cyusa muri ino nzu ndetse n'umuryango we. Ariko mwamaze kuba mwabona ko Iribagiza yabashije kuba yarwanirira uyu mugore, akabasha kuba yakirukana Rugema hano mwa runo rugo, avuga ati: "Rugema we, mvera ku mubyeyi, mwebwe ntabwo muri ababyeyi." Uri kumva ko rero filimi yacu Inzira y'Umusaraba ikomeje kuba yaryoha dukurikije ibintu tugiye tubonamo. Tumaze kuba twabonamo ibintu byinshi kandi bikomeje kugenda binezeza abantu bagenda babasha kuba bagenda badukurikira, aho twagiye tubonamo ibintu bigiye bitandukanye byabashije kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho "subscribe", reka rero nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi y'Umusaraba. Niba nta bitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tuba turi kugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda binezeza abantu bagenda badukurikira. Ese wowe iyi filimi waba ukuye he? Waba ukuyemo irihe somo ukurikije ibintu byagiye bitambukamo? Kandi ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byabashije kugenda bigaragara. Buri wese wabashije kuba yareba filimi z'Umusaraba hari isomo yabashije kuba yakigiramo, kubera ko uyu mugore mama Iribagiza yari atangiye kuba yahangayika cyane, yari atangiye kuba yagira ibindi bintu atekereza, kubera ko n'uyu mugore mama Cyusa ndimo ndababwira, kubera ko Rugema yaramubwiye ati: "Mugomba kuba mwadusohokera mu nzu, mwanze mukunze mugomba kuba mwabikurikiza vuba." Ariko mwamaze kubona ko Iribagiza yabashije kuba yabwira Rugema amagambo akomeye cyane, kubera ko Rugema amaze kuba yatinya uno mwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko Iribagiza ndetse na musaza we bagiye kurega Rugema, bamujyanye mu nkiko, kandi n'abantu bose bagiye kuba baburanira Rugema mwamaze kubona ko ari abantu barimo baramuneka, ari umugore wa Kamarade wamaze kuba yakinjira hariya mwa ruriya rugo, utangiye kuba yashyira amakuru Kamarade na Emile kugira ngo bazabashe kubona uko bashyira Rugema hasi. Urumva ko rero ari ibintu byiza cyane biba bikomeje kugenda bigaragara hano. Ni ibintu byinshi kandi twagiye dukomeza kugenda turebera hamwe, aho twamaze kubona ko Iribagiza ari mu gahinda kenshi cyane ko kuba yabura mama we, none na Rugema akaba yaraje kuba yamwongerera akandi hano mwa runo rugo. Ariko Iribagiza ntabwo yabashije kuba yakihanganira ibintu Rugema yari agiye kuba yakorera uno mubyeyi umurera mama Cyusa, kubera ko mama Cyusa twamaze kubona ko ari umuntu ubasha kuba yakumvikana, ari umuntu ubasha kuba yagira inama abantu. Iyo ugiye umugana akugira inama nzima, nubwo Rugema yari atangiye kuba yamutera ubwoba bwinshi cyane. Mwahise mubona ko rero Iribagiza yabashije kuba yamurwanirira, akabasha kuba yabivamo bino bintu byose, kubera ko mama Cyusa yari atangiye kuba yagira ubwoba koko agiye kuba yasohoka hano muri ino mitungo. Ariko mwahise mubona ko Rugema yabonye uriya mwana w'umukobwa Iribagiza akagira ubwoba bwinshi cyane bukomeye cyane, ku buryo atakongera no guhagarara hariya mwa ruriya rugo, kubera ko Rugema yavugaga Iribagiza akamusubiza. Uri kumva ko rero ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza yabashije kuba yatinyuka uriya mugabo ni Rugema. Ese wowe Iribagiza yaba agusigiye irihe somo kuri ino nshuro? Kubera ko tumaze kubonamo amasomo menshi hano muri ino filimi kandi akomeje kugenda anezeza abantu bagenda badukurikira umunsi ku munsi, yuko iyi filimi ikomeje kugenda iryohera abantu benshi babasha kuba badukurikira. Kuba Rugema nawe yatangiye kuba yagira ubwoba, Agatangira kuba yahamagara umwavoka ngo hari ibintu bashaka kuba bakiga kwa kiriya kirego cya Rugema cyo kuba yarishe umubyeyi wa Iribagiza, kandi twamaze kubona ko Iribagiza ndetse na musaza we bamaze kuba barega. Uri kumva ko rero Rugema ibyo bigiye kuba byarangira nta cyiza Rugema yifuriza uno muryango wo kwaba Iribagiza, nubwo twamaze kubona ko mama wa Iribagiza Rugema yamufashe akamushyira ahantu mu cyaro, akamwinjizamo imyumvire mibi cyane kugira ngo atazabasha kuba yahura n'umwana we, kubera ko twamaze kubona ko Rugema na Iribagiza batameranye neza, ntabwo ari abantu bacana umwaka, kubera ko Iribagiza yamaze kuba yamenya ibintu Rugema yakoreye umuryango we, ntabwo bacyumvikana Rugema, niyo mpamvu ashaka kuba yakomeza kuba yahangayikisha uyu muryango wo kwa Cyusa, ariko kuri ino nshuro ntabwo birabasha kuba byamuhira. Ndetse n'uriya mugore wa kamarade we waba umwigiyeho irihe somo, kubera ko twamaze kubona ko nawe hari ibintu yatangiye kuba yavumburwa ndetse na nyina Ntambara na Rugema, kubera ko bamubwiye ati ugomba kuba watwereka iwanyu tukazaza kuba twagusura, kubera ibintu ugiye kuba wadukorera by'ubugwaneza, kubera ibintu byiza cyane ugiye kuba wadukorera. Rero uyu mugore wa kamarade yahise agira ubwoba bwinshi cyane, ariko yihagararaho nk'umuntu wize, nk'umuntu uzi amategeko. Ese urabona ibintu biraza kuba byagana he ukurikije we nyina Ntambara buryo yamubajijemo kino kibazo, cyangwa nyina Ntambara yaratangiye kuba yamukeka, kubera ko nyina Ntambara nawe twatangiye kubona ko atangiye kuba yareba kure, kubera ko batangiye kuba bagira ubwoba ko bagiye kuba basorwa mu iriya mitungo. Niyo mpamvu nyina Ntambara asigaye acanye ku maso, ashaka kuba yamenya buri kimwe cyose Rugema ari gupanga. Kandi mwamaze kubona ko Nyirantambara yamaze kuba yavumbura ko Rugema hari amabanga menshi amuhisha, kubera ko yamaze kuba yakumva ari kuvugana na mama Iribagiza, wa mugore uri mu cyaro, barimo bavugana kuri telefone. Rero nibyo byabashije kuba byatera agahinda uno mugore Nyirantambara, nubwo yarabashije kuba yakongera kuba yakivuguruza, akabasha kuba yabaza uyu mugore ati ibintu byiza cyane ugiye kuba wadukorera, tugomba kuba twazaza kugusura tukareba iwanyu. Kandi twamaze kubona ko iwabo w'uriya mugore anahagira, kandi bashaka kuba bareba umugabo we ndetse n'umwana we. Uri kumva ko uyu mugore wa kamarade agiye kuba yajya mu ihurizo rikomeye cyane, kubera ko yari amaze kuba yakemeranya na kamarade na Emile ko agiye kuba yabanekera, akamenya buri makuru yose Rugema arimo apanga, kubera ko Rugema twe twaramaze ko ari we muntu ari kubwiza ukuri nk'umwavoka yiteguye ko azamuburanira. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, hagiye kuba hazamo ibindi bintu tutari twiteze kugenda tubonamo. Niba tubashije kuba twagenda kuri uno munota rero tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe, biba bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi, niba bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira. Rero nimba hari igitekerezo waba ufite ukaba wifuza ko cyazaza hano muri filimi za Musaraba, jya hasi muri comment witonde ucyandike neza kibe gisomeka, kugira ngo tubashe kuba twagisoma, tubashe kuba twakusohoreza ubutumwa wabashe kuba watanga muri ino filimi yacu. Urumva ko rero aba ari ibintu byiza cyane ku bakunzi babasha kuba badukurikira umunsi ku munsi. Turaza kuba twasubira noneho tureba episode iraza kuba yasohotse, ibintu biraba bimeze bite. Rero ntuzacikwe na filimi za Musaraba y'ubutaha, kubera ko bari ibintu byiza cyane. Ciao ciao, tuzasubira ibintu bimeze neza.